Kubita inzu ibipfunsi, uhumura inkingi, uriza icyaka. Tahara ahari ni ahangaha namufata. Kanguka we. Ubuse yarwaye? Bizu, kanguka, kanguka, twageze. Turangirire hano. Kanguka, mutamukuru, mukuru. Uyu ni wa umusaza. Ufate ibyanyu. Hagarara neza. Moto sinakwishyuye se? Sawa. Mufata, ariko mufata. Niba bitaragushiraho. Urasinzira uhagaze, n'ubu ntabwo urumva uko kari kagushiraho. Ah, mdu. Muraho. Muri amahoro? Eh, dore bari batuzanye aha ngaha ngo mufitanye ikibazo numva. Ikibazo Eh, afitanye? mufitanye ikibazo? Nta kibazo afitanye. Hagarara, hagarara. Hagarara neza. Ikibazo na Mitsutsu ngewe. Ndetse watubwira ko mufitanye ikihe kibazo? Watubwira ko Si ufitanye uyu ikibazo musaza. kihe na muzehe? Ikibazo ufitanye na muzehe ni ikihe? Ni icupa ryanjye. Uyu musaza niwe ufite icupa ryawe? Nta n'icupa ryanjye, ni uyu nguyu. Ako se? Uyu muyobozi w'akagari? Icupa ryawe? Gitifu w'akagari? Wamuhaye icupa Nta ryanjye? cupa ryawe mfite. Ko nazananye hano ejo namushakira, tugashaka icupa tukayibura, ukambwira ngo uzarinshakira, riri hehe? None se naba nari gutwaye icupa ryawe nsangira nawe inzoga? Niko. Mugire ikintu mumukora. Umuyobozi Tuje mu kibazo cyawe, none umuyobozi w'akagari niwe wagutwaye icupa, tuje mu kibazo cyawe. None se reka mubaze. Ntabwo uretse gato. Uretse kurira nyine wowe, buretse Mbese kurira. ntabwo tuje kugukemura ikibazo ubwo reka kurya. Uretse kurira. Iki? Ndi kukubwira ngo buretse kurira. Inde? Wowe, ndimo ndakubwira ngo buretse kurira, uri kumva? Wamuhaye icupa ryanjye? Mariya, nakubwiye mu gihe. Mfite ikibazo, umwana wanjye ndamushaka. Reba, umwana amaze ukwezi ntushaka kuvugana, sinshaka kumubona, njye nshaka umwana wanjye. Nakubwiye yuko mu gihe njye nawe tutararangizanya ibyo turi kumvikana, ntabwo ugomba kumubona. Njye nshaka umwana wanjye. Ibyo mwumvikane, ibyo mugira gute, simbyumva. Njye nshaka umwana wanjye. Mariya, sinyobewe yuko uriya mukobwa ari umwana wawe. Nanone ibuka yuko namukoye kugira ngo abe umugore wanjye. Please, wikomeze kuvungira urugo rwanjye. Nimba ari umwana wawe uzamubona, ariko subiri, tegereza. Ku buryo mbura umwana wanjye burundu burundu, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Njye nshaka umwana wanjye, ntabwo nshobora kubyemera. Njye nshaka umwana wanjye, naramubyaye. Reka nkubwire ikintu kimwe ushobora kuba utari uzi. Hari icupa ryawe se nitwaye nde? Ako Mitsu. Pasiteri arabeshya. Nese Mitsu arabeshya? Ntabwo uzi ko ngo ari we ujya udufasha gukemura ibindi bibazo biba biri hano mu mudugudu? Mwanya muri ikibazo. Urumva yakunda. Mukanshakira Twajemo. icupa. Si koko. Mitutu, tuza. Mushaka ikintu mumukorera. Oya. Mumurasa, mwamurasa. Turamurasa se kandi ari we udufasha ubu ubwo? Arasa umuyobozi? Ese warasa icupa umuyobozi. ryanjye? Umuyobozi se atwaye icupa? Ese ko mbazanye ngo mugire ikintu mumfasha? Nyine. Erega ntabwo twari tuzi ko ari uyu muyobozi. Tuje kugufasha kuko hari ubufasha dukeneyeho. Aba hano. Aba hano, ahangaha. Aha. Niwe wari wanywereye? Aha do. Ni haba. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Ahangaha, dore ahangaha ubona ni haba. None se Mitsutsu ncuruza inzoga ngewe? Icupa ryagiye. Njye ncuruza inzoga? Usuzi ko ari pasiteri? Pasiteri njya. Aho baze mukecuru, mukecuru arahari. Mukecuru mujye kumureba, ndabizi se mbahari, mujye kumureba. Ankama icupa ryanjye. Uzaba urambwa ngo ugiye ku kagari, turazana. Ibintu by'icupa. Mama, icupa ryanjye. Ntabyo nzi, ntabwo mbizi. Hari ikintu waba uzi ku bintu Ntabyo nzi by'icupa? by'icupa, ntabwo mbizi. Mbese Mbese njye nsangira na Mitsutsu uyu ngewe? duheruka ejo bundi ari mu nama, none se wahuriye Mitsu, he reka na noneho Mitsu, reka mugire inama rero, sibyo? Njyewe. Ejo si kuwa kabiri? Ejo. Hari inteko rusange. Yego. Y'abaturage? Guma hamwe ariko. Genda usitange mba. Oya, guma Guhagarara hamwe. ngo usobanurire rero. Reka bakubwire. Ejo ni inteko Afande. rusange y'abaturage. Yego. Gitifu. Uzaze mu Ejo. Uzaze mu nteko. Nzaza. Ntabwo ikibazo cyanjye. Utanga ikibazo cyawe, nawe agufashe kugira ngo icupa ryawe riboneke. Riboneke, nzaza. Riboneke. Nzaza ngufashe. Wenda ukanyemurira ikibazo. Nzaza Nshaka ntikibazo. kuza, Ejo ni umva kuwa ibyo kabiri, uzaze mu bakubwira. nama y'inteko, nzaza gukemura Ejo ikibazo saa cyawe. 8. Saa 8. Ari uzaheraho Niwe nzaguheraho nkemura ikibazo cyawe. Kandi uyu na Taronto nibo ndi gukeka. Aba. Na Taronto. Nyobaye yuko uriya mukobwa ari umwana wawe, ariko ibuka yuko nanjye ari umugore wanjye. Ndabyibuka, ariko ni umwana wanjye, na papa waramushaka n'umuryango waramubuze. Twe dushaka umwana wacu. Iki ushaka umwana we, mu gihe njye nawe rero tutarangizanya ibyo turi gukora, tutarangizanya ibyo turi kumvikana, uba utegereje gato. Kandi Mariya, nakuomba, nakwambiaga vitu vizuri, niache na ule mtoto wako muache, lakini stop, reka kurekera aho ngaho mvuye aha ngaho. Sasa saa hizi unataka nisirike? Sirika gisi unataka, mi nataka mtoto yangu. Ntabwo namukoye. Niba yaramukoye se, bivuga ko umuntu agomba kubona umwana we? Sawa, nta kibazo. Subiri kwanza mwezi moja, namkurudishiaga. Miezi ni mingi, mi nataka mtoto wangu. Sawa, no. Na baka namutaka, familia yetu inamutaka. Unasema ngo mwezi ni mingi. Taronto somoze. Steve, nawe twumvikane rero, sibyo? Toronto cya kintu Niba cy'igisazi. uzi ko icupa hari uburyo byagenzemo, iki kibazo kirari gikemutse, ejo kizajye mu nteko rusange, icupa Nanjye riboneke. nzabishyira mu nteko y'abaturage. Urumva? Njyumva ahantu ugira ngende. Niba muzari kubakeka se, ni iyihe Abakeka se? mpamvu? Ngende nasangira mitsutsu? Umuyobozi- Umuyobozi njye mubona asangira mitsutsu njyewe? Komite- Ku makondi na pasiteri njyewe mu inzoga. Uyu ni pasiteri, twari tumuzi nka pasiteri. Njye mu inzoga Ikindi njyewe. noneho ni umuyobozi. Njye ndi umuyobozi. None se ubwo ngubwo asa mu bintu by'icupa gusa? Nza mu biro by'icupa. Yebwe. Ariko ntacyo, reka Niba mwumvikanye byose bizakemukire mu nteko mu nteko rusange ejo uzaboneka. Wasinziriye. Ngaho gusa umuntu wibure, ntabwo mwebwe mubona ko atazi niyari. God have mercy upon us. Aha hantu ntitunatinde, tugendere no mu bindi bibazo by'abandi baturage. Ko utangiye gusinzira kandi nkubwiye ko ibintu tuzabikemurisha? Ko turi hano. Mva kamutegera akamoto hariya atahe, sibyo? Mushakire moto, afande. Kamutegere Nibura moto atahe, ubwo ibindi Tuzabijyamo ejo. Izi. Yego. Ubwo ngubwo. Tuzabikoresha, tuzabijyamo ejo. Ejo nzabikugiramo mu nteko. Mu nteko. Mu nteko saa 8, ejo uzaze saa 8. Tugende ngutegere moto. Ariko uzaze utanyweye. Tugende utahe uruhuke, ejo ntabwo uzaza mu nteko. Nabuze icupa Ejo ryanjye. ntuzaze wasize. Sindi kunywa n'ubu mvuye kwa murokore, Izi ntabwo zigushiremo. nigeze. Ejo uzaze uri Ntabwo muzima wanyweye. utanyweye, nibwo Uzamukemura ikibazo nibwo atasinze. nzagukemura ikibazo cyawe neza. Twagenda. Reka iyi moto yamenetse. Iyi ngiyi yihorere, ni iy'abayobozi, iyi ni iy'ubuyobozi Yihorere. bw'iki kibazo. Sawa, none nimba papa wawe amushaka, ko umugabo wawe amushaka, mushaka kugira ibintu muvugana, sawa, reka nzamubahe. None nashaka azamera amezi 2, ariko ndagusabye, ndanakwinginze Mariya, hari ibintu njye nawe turi gukora, hari ibintu turi kumvikana nanjye. Mu gihe rero ibyo bintu bitarakunda, siwezi, sitaki kukuona macho yangu hata moya, please. Ku buryo mpeba umwana wanjye, ntabwo nshobora kubyumva, ntabwo nshobora kubyumva. Mariya, usinizowaye. Ariko uzi ko buriya ndi nyoko bukwe? Najua, lakini mbona Urabizi neza. Lakini mbona kuna maneno mengi. Punguza sauti bana. Sasa si unajua kama niko upendaga. Mi nabiyua, lakini nataka mtoto, nataka mtoto wangu. Sawa, subiri ushamuona, ariko reka mbanze ngira ikintu mvikana nawe. Sibyo? Eh bana. Yenda basi. Mi naenda, lakini mi nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu biyu. Eh. Mtoto wako, mtoto wako. Pumbafu wewe bakako haya. Iyi ni ikemurana y'ibibazo. Reka We mujyane mujyane, mutegere reka moto. bagushakire amamoto ari hanze agutware. Ubwo usigare. Ariko umva hase giti, uyu muntu mufite mu mudugudu koko? Uyu muntu se? Hey. Nyine nuko ari ubuyobozi, niko bugenda, nibwo mugomba kugira abo tugira y'abasazi, abajura, ibirara, nuko abasinzi, nuko mu buyobozi nuko bigomba kugenda, mu buyobozi nuko bimera. Twe twahuye ejo turi mu gucunga umutekano, atubwira ikibazo cye cy'icupa. Rero twari tuje ahangaha, tuje ngo tubikemure, none Umva, ibaza, arabaza icupa, ndi pasiteri. Ndabizi, uri n'umuyobozi. Urabizi ko Uri ndi n'umuyobozi w'akagari. W'akagari ari haruguru. Ruguru hariya. Nahise ubwo ngubwo nsangira n'uriya Mitsutsu buriya, kuko urabona nkwiriye gusangira n'uriya wowe? Oya, ibyo byihorere, birakemuka ejo. Ejo naza mu nteko rusange y'abaturage saa 2, bizaba mbese ibi bibazo bye byose bizarangira. Niko kuyobora bimera, ni ibyo biba bidusebye, aba badusebye gusa, basebye Ikindi ubuyobozi. kibazo afite ni Buriya ni icy'ubusinzi, ariko nacyo muzagikurikirane birangire. Ubwo ngubwo. Namwe nka polisi mukwiriye kujya mudufasha umutekano, mukajya muza mukareba umutekano. Nta kibazo rwose. Natwe mujye muza mudufashe. Turari ku bwanyu, tugomba kubacungira umutekano. Mujye muza mudufashe, mujye muza hano ku murenge, ku kagari, hose muze mubafashe. Ari akagari, ari umurenge wose uhura n'ibibazo nk'ibi ngibi. Nta kibazo. Abasinzi nk'aba ngaba baraboneka. Ngo mwiriwe. Uraho. Uraho neza, amakuru? Ni sawa. Koko mwamfashe ku kibazo cyanjye? Umudugudu ntabwo mukemura ibibazo, mwamfashe ku kibazo cyanjye na Mugande. Basi kiriya kibazo cya Mugande ntikirakemuka n'ubu? Reka reka, ntabwo kirakemuka. N'ubu nta yaranze kumuguha? Yaranze, ngo bazabanza ngo bakemure ibibazo bafite, nanjye byaranyobeye. Se uriya muntu yikanga iki kweri? Twe turahari nka polisi. Sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa, ubwo turi kumwe. Kuko icupa ryanjye nijya uriye. Nturize. Mata. Mata. Garashana wariye umuntu. Mata. Mata. Umuntu yego. Ugiye he? Ndi mu kazi, mbwira ahubwo mu gihe mwebwe. Mubwira ahantu agiye, ugiye. Ku Gisozi, munjyane ku Gisozi. Ku Gisozi ndamutwara kabisa. Si ku Gisozi ugiye se? Ni ku Gisozi ahagana ese bose? Nakubwire karitsiye ntabwo nyizi. Wowe uri kumutegera, mbwira. Nyine we agiye ku Gisozi, ariko urumva udukaritsiye atahamo uramugezayo nyine, uko urabona. Ntacyo nashaka, nzengurutse Gisozi cyose arama bitatu. Bitatu akomota. Ubu kuva ahangaha ajya ku Gisozi niwo umuntu aguhera 3000? None ko wananiwe kumbwira nimba ari hariya ku rwibutso se cyangwa Harya ubwo uragera he? hejuru? Uragera ku Gisozi ahagana he? Ku Gisozi ugiye ni ahagana he? Karitsiye yo ku Gisozi ugiyemo ni iyi? Karitsiye. Wowe urabona atabaye, mbwira aho ku Gisozi nyine urama bitatu. Ubwo ahanyereka hose ndahamugeza. Mpita ndaguha 2000, ariko mungerezeyo. Moto mugeze mu rugo. Gutwara umuntu wasinze ibintu. Ntabwo yasinze cyane se? Wazimuhaye. Ubuse yasinze, urabona yasinze cyane. Kandi Oui. ubwo gahunda ijyanye n'icupa ryanjye, ngo gahunda ihagaze ite? Icupa se? Icupa se sinakubwiye kuri buribone? Ukomeze mubikurikirane. Icupa uraribona, humura, nta cyatunanira. Ariko mubwire nyine. Hano mu Budurira. Mu Budurira. Si ibyo nakubwiraga, ntaramudurira n'ibitatu. Aho ngaho oya ni 2. Ntacyo ngeraho, inoti ya 500. 2. Ni 2 tuguha. Ntacyo niyicareho tugenda, mbara kasike. 2 ku Gisozi, nubwo wenda ari make, ariko ntacyo ndamutwara. Hagarara neza tugende. Nyine 2, icaraho ngo utware ku Gisozi ntabwo. Kira nayemeye bose. Kira nayemeye, uri kujya uri muzima. Ugiye ku Gisozi. Ugiye ku Gisozi ahagana. Hariya mu Budurira. Wowe uraza uvuga yayemeye ko aribyo turi kuvugana, ibyo ni ibyo. Niba yitwaje ko ari umusirikare, niba yitwaje iki, nanjye Ese ubusirikare bumuha kwima umuntu uburenganzira bwe? Nanjye simbizi, buri gihe ndamusaba umwana wanjye akamunyima, bikanga neza neza. Ubudahangarwa afite nibwo buri gutuma atagira Buriya niyo kibitera, ese namenya ari ibiki? Niyo mpamvu. Niyo mpamvu. Ariko reka nkwereke, reka ikibazo cya Mugande nze nkinjiremo neza, sibyo? Ndaza kumukuvugishiriza ndebe uko ikibazo cyawe cyakemuka. Ni ukuri waba ukoze. Ata hano mu Budurira. Nyine ubuzima nyine tujyana nawe. Hano Kacyiru. Kacyiru se ni ku Gisozi? Ku munara. Ku munara Kacyiru ndahabona. Ntawe ndumva utari kumva neza. Se waretse ko nayemeye? Wemeye.